Hi guys, nizere ko meze neza aho muri hose. Niba uri mushyashya hano nge nitwa Cyusa Educe. Guys, nkwaye ikaze we mushyashya kuri Cyusa Educe wiyumvemo ikaze. Nkamushishikariza gukora subscribe warangiza ugakanda kuri ako kazo rya kari hasi kugira ngo igihe cyose na uploadinze video uzajyibona ka notification. Guys, rero ndashimira nawe usanzwe ufungura video zanjye buri munsi uko bukeye ushishikarira kureba video zanjye warangiza ukama like ugasharinga inshuti zawe ukama comment Imana y'umwishyuri bamera umugisha mwese muri rusange. Guys, rero we mushyashya no kuri Cyusa Educe twigira ibintu bigiye bitandukanye cyane cyane twibanda kuri fashion aho turebera hamwe ese ni gute wakambarira imiterere yawe ukarushaho kuberwa. Kuko tubizi ko abantu duteye bitandukanye hari abateye nka pome hari abateye nka triangle hari abateye nka rectangle ubwo rero uko uteye uko ariko kose hano twiga kwambarira iyo miterere yacu kugira ngo turusheho gusa neza kugira ngo turusheho kuba beza. Guys, rero ni uzigira kwambarira uko uteye ikindi twigiraho kujyanisha ise ni gute wajyanisha amabara yaba ibara rimwe cyangwa amabara menshi. Rero niho mboneyeho kubaha urugero hano nambaye ishati y'ingwe sinzi ko mutarabona ko nkunda ibintu by'ingwe. Ibintu by'ingwe ndabikunda rero pare ndayikunda mbese nahanga niba muzagitirize na I don't know. Gusa ndabikunda bigira amabara meza nkundi ibara ry'ingwe nkundi ibara rya zebra nkundi ibara rya snake sinzi ko umva hafi ya byose hafi y'amashati yanjye yose cyangwa imyenda yanjye yose nkunda ayo mabara mazabona yiganjemo ayo mabara. Rero mboneyeho kubereka imyenda nashe nje gukora n'ikiganiro nambaye dore nambaye ishati yare opale. Rero urabona ni ishati n'iyungwe urabona ukuntu isa harimo amabara menshi ariko ugiye kwibaza impamvu ntashyize ku ipantaro y'umukara. Ipantaro ni shokora giye kwibaza impamvu ntashyizeho ipantaro y'umukara. Ipantaro y'umukara shokora igihe cyacyo cyose ijyana na kaki. Shokora ijyana na kake, shokora ijyana na beige, nabwo beige imeze ukuntu nabyo tuzabirebaho. Shokora ijyana na kaki. Rero iyi kaki niyo mpamvu navuze ko ni ngomba gushyiraho shokora ipantaro ya shokora n'umukara byajyana ariko shokora nibyo bikeye cyane nibyo bisirimo cyane. Reba nkangaha harimo aka kabara kagiye gusiga shokora ni ubu ngubu ngiye gukurikizaho devoire yo gushaka shokora isamo gutya kujya nzanye neza cyane. Rero murabona ko bijyanye bimeze neza bisa neza ari bisinema ari amabara yijimye mukuntu ari meza. Ikindi dusigaye tuberekana amaherena dore amaherena nambaye ajyanye n'ishati. Impeta ntago nashyiraho iza silver nashyizeho golden. Rero aha niho uzigira kujyanisha cyane cyane mbaha ingero hari n'amavideo nagiye nkora y'imyenda ibintu nk'ibyo. Nimba uri mushyashya rero wasubira inyuma ukazireba izo videwo zagufasha. Ikindi twigiraho ubwiza. Ubwiza tureberamo ibintu bigiye bitandukanye, tureberamo amavuta wakisiga ajyanye n'uruhu rwawe, tureberamo type y'uruhu rwawe se ufite uruhe ruhu. Ikindi tureberaho kwitera makeup, twigamo kwiterera inzara, mbese ikintu cyose kizatuma dusa neza hano kuri Cyusa Educe niho uzakirebera niho uzakimenyera. Ikindi twigiraho ubuzima ese ni gute twarushaho kugira ubuzima kandi bwiza buzira umuze. Ikindi tureberaho tufite groupe ya siporo suna bitakari ya siporo ko twagize ibintu byinshi cyane niho meeting niho murira n'abavandimwe banjye niho murira n'abakunzi banjye tukabazanya ibibazo tukabisubiza tukamenyana ufite ubumenyi akadusharinga ku kintu tutazi tukigiramo fashion cyane cyane turi kwigiramo ibintu bijyanye n'amabara mbese iki ese tugomba kwambara gute ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero nimba wacika ngo kuza muri groupe wanyarukira kuri iyo nimero iri aho ngaho nshyizeho iyo nimero warangiza ukaza muri groupe tukarushaho
gusa neza tukarushaho kumenyana tukarushaho gusharingana ibitekerezo kuko njye hari ibintu mba ntazi ariko najya kubona nkabona muri group bacyanditsemo nkabona nanjye nkakimenya ntago mba nzi ibintu byose ikindi ncuruza amashati meza amapantaro meza umva ntiwatinya kuvuga ati iyo shati ndayishaka iyo shati wakoranye ikiganiro ndayishaka rwose ntuzatinye kubigira kubivuga igihe wayikunze ngomba kuyiguha rwose kandi umva ngiye kuza wakorera video umunsi umwe nagiye kurangura mbere kukuna wari stress mbere kukuna wari struggle kugira ngo ubone umwenda mwiza bashano kugukubita inkumi y'ibyi rero umva nzakorera video nagiye kurangura mbere kandi ibintu naranguye muze mugure muze munteze imbere rero guys uramutse ushatse imyenda myiza kandi kubereye wanyandikira kuri iyo nimero kizaho ngaho kandi pe nkomeje gushimira abari kungana abari kwingisha inama nambara gutya na gutya nshaka guhindura imyambarire yanjye mbabare umfashe ni ukuri pe abafite ikibazo cy'impu pe ntabwo nigeze niga ibintu by'impu ariko ubumenyi mfite ndabubasharinga namwe mukambwira pe ntabwo ibintu byose mba mbizi rero ikibazo icyo cyose ufite kumbaza wanyandikira kuri iyo nimero rwose mva ni umunota umwe mpita nkusubiza telefone yanjye nuza data zihora ziri on guys rero hano kuri cyusa eduse pe ndakurahiye ko nta kintu kimuzahaburira habe n'ikintu na kimwe rero rwose icyo musaba ni ukutazakura amaso yawe hano nacyo nkusezeranyije ni uko ntazigira n'umunsi n'umwe ngo utenguhe rero tudatinze reka twinjire muri video y'uyu munsi video y'uyu munsi tugiye kuvuga ku kintu abantu bose abantu benshi bakoresha icyo kintu batafite ha amakuru ntibayafite pe kuko nanjye nta makuru nari mfite kwanza risachi ndavuga ati risachi nibasharinge muyimenye na muraseka mwite mwumirwa rero tujye kuvuga ku isabune ya PR ni isabune ikozwe twebwe ubwacu twe tuyikoresha tuzi ko ikozwe muri Turmeric kandi Turmeric nababwiye ko ikesha Turmeric nababwiye ko ikuraho udukovu Turmeric nababwiye ko ikura hibi inkovu za hano ba abantu bisize amavuta bivaho bakazana twa tuntu tw'umukara hano ko Turmeric ibikura ariko ikintu gitangaje Turmeric isanzwe iri muri ka gacupa naberetse nkunda gukoresha iriya yo nta kibazo iyo tugiye kureba ni ku isabune y'iriya yitwa Piare ikozwe tuzi ko ikozwe muri Turmeric guys umva urahita useka wende wopfa warezi ko iriya sabune ari ya coconut oil ikozwe muri coconut ndaje mbabwire details z'ibintu byose biri muri sabune muraza gusanga isabune igizwe na coconut atari yo Turmeric rero iriya sabune ni nziza pe ni nziza ariko numara kureba ino video umaze kuyisobanukirwa neza urahita ufata umwanzuro wawe ku giti cyawe kuko wenda njyewe najyaga njya kugura isabune sindebe ingredient nyine ibintu bigese iyo sabune nkapfa kugura pfa kuba n'abantu bose bambwiye ngo ni nziza ariko sinzi ukuntu abasa ko Turmeric ko hari umuntu wambwiye narayimurangiye ndavuga ati uzakoresha aka gasabune nawe ugashobora kuzagufasha hashize iminsi arambwira ati umva noneho igiheri cyaje ari icyadanje ati se ni ukubera iki wowe ko yagukoreye ngewe n'inkorere rero ibyo ni byo tugiye kureba guys Turmeric igizwe n'ibintu bigera kuri bine ikozwe mu bintu bigera kuri bine aho ikozwe muri coconut oil igakorwa muri castor oil igakorwa no muri cinnamon igakorwa no hydrocapture rero ibyo bintu nibyo tugiye kurebera hamwe warusko coconut oil igizwe na 95%
noneho oil igizwe na 3% hydrocapture igizwe na 0.5% cinnamon ikaza igizwe na 0.5% turmeric igizwe na 1%. So wambwira ngo iyi sabune ni ya turmeric cyangwa ni ya coconut oil? 95% bya coconut oil, 3% bya castor oil, ubwo ni 98%. Hakaza 0.5% bya hagino, hakaza 0.5% bya cinnamon. Si 99% turmeric irimo ni 1%, bikata byuzura 100%. Ubu koko mana yanjye, si ubu ni ukwereke. Nabyo twari tuzi, ndabizi ko mwese nabyo mwamuzi, nanjye nabyo narinzi. Maje kubisoma muri ingredient ya irapiyare nasetse nenda gupfa. Ndabona ati disaro, ukuntu twari tuzi ko ino sabune ari ya turmeric. Kumbe ni ya coconut oil. Ngewe umwanzuro nafata ni uko ari ya sabune, ntabwo ari ya turmeric. Rwose sinzi impamvu banditseho ngo turmeric, ni ya coconut oil. Rero hari abantu bagira ute, hari abantu bayoga wari urwaye igiheri cyenda gitumbye kingana gutya. Hari abantu bayoga bafite igiheri kinini cyane n'ibiheri byinshi bafite n'inkovu, umva bikagenda. Hari n'abandi bayoga ubundi umva byose bikazamo. Ubwo ni ubwoko bubiri bw'abo bantu. Ubwoko bwa mbere, wowe uyoga ukabona nta kibazo ufite, ukabona wakeye coconut oil ni yawe rwose. Nushaka ujye ushaka amavuta yanditseho coconut, ujye wisiga amavuta yanditseho coconut, kuko coconut irakuyoboka, ni nziza ku ruhu rwawe, uruhu rwawe irarwemera. Rero wowe muntu woga isabune ya iriya ya PR ukazana ibiheri, ukarushaho kuba ibiheri, kuzana ibiheri. Coconut ntabwo ari yawe. Ibintu byose birimo coconut ntuzongeye kubyisiga, ntuzongere no niyo sabune ya PR, nushaka kuyireke kuko ntabwo ari yawe. Rero iyi sabune ikorera abantu benshi pe. Ubwo abantu benshi ndumva ko coconut oil ku ruhu rwacu ari nziza, ko nange irankorera irankorera. Nigeze kuhakora na video y'ukuntu nagiye mu nzigura TDML zirahendutse ni 900, kandi ahandi ni 1,000,000. Ni byinshi ku muntu bitwaye n'isabune 10, 1,000 wakiguramo n'akanoza n'akaruje, 1,000 wakiguramo n'akaga ko koga. Urumva rero isabune ya PR tumaze kubona ko ari ya coconut oil. Ariko ntago isabune ibikozwe n'amavuta gusa, hari n'ibindi biba bikozwemo. Narebye nasacinze ku rubuga rw'uruganda rukora iyi PR, nsanga hari ibindi biri muri ino sabune batigeze bashyira muri ingredient bigeze, cyane cyane harimo sodium. Sodium bayikoresha mu masabune cyane, udafite sodium ntago inoza yawe, ntago wakora isuka, ntabwo wakora isabune ngo izabe isabune. Sodium rero igomba kuba irimo, kandi nta kintu na kimwe itwara ku ruhu rwacu, nta kintu na kimwe yangiza pe. Ni nk'uko uvuga ngo kugira ngo unywe siki, kugira ngo unywe icyayi ni ukushyiramo tangawizi, kandi tuzi ko tangawizi nyine icyayi cyiza ni uko waba washyizemo agatangawizi kikabyo. Rero iyo sodium bongera mu isabune kugira ngo isabune nta kintu na kimwe ihindura ku ruhu rwacu, nta kintu itwaye. N'ibindi bigize iyo sabune rwose harimo za cinnamon n'ibiki, nta kintu na kimwe bitwaye ku ruhu rwacu. Nibyo nakoze research nkareba ku rubuga rwabo nkasanga nta kintu na kimwe bitwaye. Rero abahinde bakunda kugira iyo ngeso yo gukora ikintu, hakaba hari ibindi bintu bashyize muri iyo product ariko ntibabishyire muri ingredient. Rero ikintu nakushishikariza ni uko wazajya gukoresha ikintu warebye ingredient y'icyo kintu. Ese ibintu bigize aya mavuta ni ibiki? Ese ibintu bigize isabune ni ibiki? Mbere y'uko kugira ngo nyoge cyangwa nyisige. Hari n'abantu bavuga ngo iyi nusa aya mavuta akozwe n'ipapayi. Mu by'ukuri nta papayi n'imwe irimo. Rero ikintu bakoze kuri ya sabune ya PR ni ugufata, si bunavuga ngo ikintu ni nka spa dipe, ni mbamuyizi
guhindura amazi nyine guhindura amazi ibara guhindura ibara ry'amazi rero ni PR bashyizemo agatimeric ka rimwe ku ijana kugira ngo uhindure isura ihindure kurere rero ndakeka musobanukiwe isabune ya PR ariyo tuyikunda kwita ya Turmeric ariko dusanze atari ya Turmeric ari ya coconut nizere ko mwabisobanukiwe nimba yarakwanze ubwo coconut si yawe nimba yagukundiye coconut ni yawe ubwo bibaye na byiza wajya wisiga amavuta arimo coconut guys rero mureke dusore za no video y'uyu munsi icyo mbasabye ni ukomeza kukigikira musharinga video zanjye nshimira n'abazisharinga ugakanda like igihe ufashije nimba unibagirwa no kwikanda ugiyikandaho mbere ndabise ko iyo video iri buri ibiri bugufashe kandi iyo mwakanze like binera motivation abati byibuze abarimo baragira ute hari ibintu bari gukora muri video yanjye kandi kindi iyo wakanze like video zanjye zigera ku bantu benshi cyane kwa kundi scrolling ku ma video ukayibona uyiguyeho rero ndabinginze mukomeze na comments zanyu ni ingenzi uramutse ufite icyo ushaka ko nzagukorera wacyandika muri comment guys rero mukomeze mungane mungurire imyenda mu mahire munze muri group tuyavuge ikindi wajya kuri social media zanjye ari Instagram ariyo cyusa eduse ya na TikTok ni cyusa eduse cyusa eduse nyine ni kuri Instagram TikTok nawo ni cyusa eduse rero rwose ndabakunda mukomeze mukigikire umva tugere kure tujye dutumira n'abantu tujye mfa bese dutere imbere nk'abandi views ziyongere guys mumfashe views ziyongere iyo mbonye nka views zigeze muri desa for one day ndabati wow byibuza ku munsi wa gatatu zaba zigeze muri 300 rero rwose mujye mureba video zanjye ndabakunda cyane mureke duse neza twiteho haba imbere n'inyuma Imana ibahesagize ndabakunda bye bye.